Bwana asifiwe. Hallelujah. Haleluya. Aho ngaho hariho ijambo rivuga ngo imizi y'umukristo. Bwana asifiwe. Ijambo rivuga ngo imizi y'umukristo. Haleluya. Umuntu ntiyabaye igiti ngo agire imizi, ariko umukristo afite imizi. Bwana asifiwe. Ntabwo tugiye gutinda, ariko reka tuvugeho gatoya, nitumara dutanga umwanya ku baririmbyi. Imizi y'umukristo, hariho imizi igera kuri itatu. Bwana asifiwe. Hallelujah. Umuzi wa mbere ni Yesu Kristo. Amen. Dusomye Abakorinto ba mbere ibice 3:11, aravuga ngo kuko nta rundi rufatiro umuntu yashyiraho ngo keretse urwashizweho, arirwo Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Uwo ni wo muzi wa mbere umuntu ashobora, uwo ni wo muzi wa mbere ugaragaza umuntu. Bwana asifiwe. Uwo ni wo muzi wa mbere w'umukristo. Icya kabiri ni ijambo ry'Imana. Yesu yaravuze ngo umuntu ngo ntatungwa n'umutsima gusa. Bwana asifiwe. Ngo ahubwo atungwa n'ijambo ry'Imana. Icya gatatu ni amasengesho. Bwana asifiwe. Hallelujah. Burya umuntu ukomeye nubwo yokomera gute, adasenga ashobora guhura n'ikibazo kingana n'iyo kinju. Bwana asifiwe. Ariko ntiyoshobora kugitsinda. Hallelujah. Bwana asifiwe. Ariko kubera yuko wowe usenga, ushobora guhura n'ikingana n'iyi bafure. Bwana asifiwe. Wowe ukacikorera, ukakinesha. Bwana asifiwe. Gusenga nta mafiriti arimwo, harimwo gusenga, harimwo kunesha. Bwana asifiwe. Hallelujah. Iyo niyo mizi iranga umukristo. Bwana asifiwe. Yesu yaravuze ngo nije muzabibu w'ukuri, namwe muri amashami. Bwana asifiwe. Amashami ni jewe nawe. Amashami agira imirimo igera kuri itatu, ariko reka mvuge umwe nimara dusohoze. Umurimo wa mbere ishami rigira ni ukuguma ku giti. Bwana asifiwe. Yesu ni igiti, nawe uri ishami, guma kuri Yesu. Ishami rya kabiri umurimo ugira, Bwana asifiwe, ni ukwera imbuto. Hallelujah. Bwana asifiwe. Hariho ubwoko bugera kuri butatu bw'imbuto, ariko reka mbabwire ubwoko bubiri. Ubwoko bwa mbere, Bwana asifiwe, ubwoko bwa mbere ni imirimo myiza. Ubwoko bwa kabiri ni imico ya Kirisito. Imico ya Kirisito ni urukundo, ni imbabazi, ni ukugira neza n'ibindi byose bimeze nk'ibyo. Bwana asifiwe. Mbifurije kugira imizi. Bwana asifiwe, kuko muri abakirisito. Ni ukubwira abantu ngo babe maso, Umwami Yesu ari bugufi. Bwana Yesu asifiwe. Tube maso dutegereje Yesu, kuko ari hafi kuza kutujana mu ijuru, ariko bamwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kingingira abantu kugira ngo twakire Yesu. Amen. Mu gihe cya Nowa, Imana yabwiye Nowa, iramubwira ngo imvura izogwa. Semeni haleluya. Amen. Iramubwira ngo imvura izogwa, none ubwire abantu ntihane, bahindukire. Amen. Ariko igitero kiza kivuga ngo bagira inama yo kwibazanya ngo mbese Nowa batubwira iby'ukuri bonyine baravuga kandi ngo oya, Nowa karatubesha. Semeni haleluya. Igihe ngo nacyo ngo kirihuta, ngo Nowa yubaka n'umwete. Ikindi gitero kiravuga ngo ijuru risa n'iripfumutse, ngo aho imvura iteye ubwoba. Amen. Kanezezwa n'igitero kuza kivuga ngo abari mu nkuge bafite amahoro. Amen. Ngo wa mwuzure guterura mu nkuge, ngo ireremba hejuru y'amazi. Semeni haleluya. Igitero kiza kinezeza kikavuga ngo nimba ushaka amahoro, ngwino wiyitiremo ngo agakiza ureke kurimbuka. Bavandimwe, Yesu azoza, tube maso. Igihe tudatekereza, Yesu azoza kandi ntazokumenyesha. Amen. Kandi hari igihe tuzobona umwanya wo kwihana, kuko ntuzi urupfu rwawe aho uri. Twese turi kuri line, uzi umenya nuko waguye mu kinogo kera, ntiwoba ukikigaruye. Semeni haleluya. Umuririmbyi yararirimbye, aravuga ngo uru rugendo mfite nubwo kuja mu ijuru. Semeni haleluya. Uku uru rugendo dufite twese nta handi ko turaja mu ijuru. Amen. Nta handi dufite ko twavuye muri Afurika twaje muri, nta kindi gihugu dufite kuja, hasigaye kuja mu ijuru gusa, nta handi kabisa. Twarahekeje nino, twakaza dukenera ngo tuze none. Ahasigaye nawe kuja mu ijuru, kandi bazogenda mu ijuru abari maso. Semeni, haleluya. Uyu mugani ngo batanu abakobwa b'abanyabwenge, abandi ibizeze. Noneho bamwe ngo bajana amatabaza atarimo amavuta, abandi bajana amatabaza ariko bajana n'imperezo irimo amavuta. Semeni, haleluya. Ngo burira, ngo baravuga ngo reka bahunikire. Semeni, haleluya. Ngo habaye mu gicuku, ngo bumva urusaku, ngo baravuga ngo mugeni araje. Semeni, haleluya. Mugeni wa Yesu, witegura, Yesu ari hafi kuza. Ngo bamwe ngo bacana amatabaza yabo, abandi barakwitegura, baravuga ngo muduhezeho, vuga bati twosangira amavuta, ntibibaho. Amen. Agakiza ntikaza gasangira, ni akawe wenyine niba utagafite. Semeni ya tigogwa ku gakiza kacu, twe twarakamenya, byararangiye. Nawe Yesu ni munini, umushake, ukingura umutima wawe. Muri yararembye ngo ninamfungulie ninaona ni Yesu, na siku hii sitaisahau. Semeni haleluya, amen. Muzamure ibiganza, ngiye kurangiza. Amen. Ngo baravuga ngo muduhe ku mavuta, baravuga ngo ntibikunda, ngo mugende muje kugura yayo. Ngo bakigenda, ngo mugende araza, ngo abari bafite amavuta ngo barinjira, ngo baragaruka, ngo basanga urugi rwakize. Semeni, amen. Ni ukuri Yesu azoza, kandi bamwe bazosanga urugi rwarakize, ntawe bakicinjiriye. Amen. Muri ibyo yararembye ngo niba ufite icyaha ngo cyakubayeho akarara, wihuta umusanzu wo gutegera amaboko. Ngo mbese ufite ubwoba bwo gusanga Umukiza, wihuta umusange wo gutegera amaboko. Ngo haracyari ibyiringiro, ngo ko uhabwa imbaraga, ngo n'imibereho mishya yo muri Kristo Yesu. Amen. Yesu aracyateze amaboko, ngo hazaba inzira nyabagendwa, ngo kandi mu inzira izitwa iyo kwera, ngo abanduye imiti ntibazayicamo. Semeni ya mbere, hariho inzira ngari n'inzira ntoya. Iyo nzira ntoya ntimukaza mubwira ngo ni akazira ngo kangana gutya, ako kazira ntikaza gacamo abanyantegeke n'abafite ibyaha. Oya, ntimwokwikorera ibyaha ngo winjire muri ako kayira. Abaza bakinjiramo ni abogejwe n'amaraso y'Umwana w'Intama w'Imana. Semeni, haleluya. None bavandimwe, igihe tudategereza, Yesu azoza, haba mu gitondo turi mu mirimo ya buri munsi, bandi bagiye ku ishuri, abandi basi zivuye kubatora, bandi tugiye mu kazi, abandi bagiye gukora amakwe. Semeni yawe, muri ibyo bintu zose, activités zose zaziba mu isi, Yesu azaza. Amen. Ijambo ni iri, ni uko mube maso. Amen. Ni uko mube maso, kuko mutazi umunsi cyangwa igihe neza. Iminota bambwiye iremeye. Imana iberesha.